Hello friend, ubu ngiye kubereka uburyo wafungura YouTube channel ihemba kandi washyiraho na video zikarebwa cyane. Then abantu mwese mufungura YouTube channel, ariko ntabwo muzi ibihombo bibamo. Abantu barazifungura bagacika intege, bagahita babivamo. Noneho uraza hano ngaha, hano handitse Gmail, nawe urajyamo, nurangiza ucreatinge email nshyashya, kubera ko njye nayo mfitemo indi mail, ngiye ucreatinga indi mail. Noneho ndaza hano ngaha muri Gmail yanjye, ndangiza ngiye gucreatinga indi email kugira ngo namwe mubashe kumenya ati koko twafungura YouTube channel ihemba gute. Let's go. Ndaza nkandike hano ngaha add Gmail, noneho nza hano muri Google. Nza kuza hano muri Google, ubu ngiye gucreatinga indi mail nshyashya. Let's go. Wowe kandi kora subscribe, ufungure n'inzogera kugira ngo tuze tubashe gukurikirana amakuru yacu 5 kuri 5. Noneho hano ngaha barakubaza ati ufite email, wari usanzwe ufite email cyangwa ntabwo wari usanzwe uyifite? Noneho kubera ko twebwe ari ubwa mbere, tugiye kuza ducreating hano ngaha indi email, hano handitse create email, noneho tuzite tuyicreatinga. Let's go. Noneho hano tugiye gukoresha amazina tuzajya dukoresha n'ubundi nk'ibisanzwe. Hano ngaha rero izina ndakoresha, wenda ndandika Habimana. Hano hasi wenda tuhandike Gasupari, Habimana Gasupari. Noneho tubanza ducreatinge email nshyashya. Noneho amatariki hano ngaha aba ari nk'ibisanzwe, ushatse washiramo ayo ushaka, ariko umwaka ugomba kuwitonda, wenda ugashiramo wenda nk'2000 cyangwa 2000. Yego, let's go. Noneho ukaza hano ngaha ugahita uhitamo umugabo, noneho ugahita ucreatinga, ugahita ukanda hano ngaha kuri next. Noneho ubu tugiye kwinjiramo neza kabisa. Hano ngaha bahita bakubaza ati aba niho Habimana, kubera ko tuba tutabazi kandi na password zabo tukaba tutazizi, turaza hano ngaha, noneho twebwe twicreatingire ibyacu. Noneho duhite twandikamo Habimana Gasupari, wenda duhite twandika 12@, noneho duze duhite, urabona gutya iba yanze imibare, buriya ntabwo iba yuzuye, hano ngaho uba watandukanyije. Noneho uhite uza ucreatinge. Let's go. Noneho hano ngaho ubu tugiye gushyiramo password. Noneho kugira guys, kugira ngo mutazanyiba email yanjye ngiye kwicreatingira, reka nze nyishiremo neza kugira ngo mutazayibona. Noneho kugira ngo mutazabona password yanjye, ndabazi aba content creator mwese mujya mukunda kwiba email z'abandi bitewe n'uko baba bazikoreye neza, noneho mwarangiza mugahita muzibiba. Njyewe noneho ndimo nduzuzamo email kugira ngo bitanga, ndimo ndareba uburyo nyikora neza kugira ngo bitanga. Kandi namwe muze mushyiramo email neza, nimuzamujya kuri password mujye mwitonda kugira ngo mubone uko muyishyiramo neza, kugira ngo bitazaza biba ibibazo. Noneho wuzuzemo email neza kugira ngo bitazaba ibibazo kabisa. Noneho ngewe ubwo email hano nyishizemo, murabona ko maje gucreatinga Habimana Gasupari. Noneho mpite nza nkande kuri next. Noneho sasa ubwo ngubwo tugiye kwinjiramo muri account zacu neza, noneho tubone ubwakora nuza YouTube channel ihemba amafaranga ari hejuru, kandi no nzabakora na video yuko washaho video ikarebwa cyane. Noneho ubwo turaza hano ngaha muri YouTube yacu kugira ngo tugiye, ubwo tugiye gucreatinga tugiye gucreatinga YouTube channel ihemba kandi ikaba ihemba neza. Let's go. Noneho turaza aha ngaha, kuko nari mfitemo indi mail, reka tubanze tuyihindure, ho mpindure aba ariyo nshiramo ngiyi Habimana Gasupari. Noneho uraza ugahita uyemezamo. Noneho hano ngaha urabona ko aba ari hashyashya, nta kintu na kimwe kiba kirimo. Noneho ugahita uza hano ngaha, reka nze mabereke neza kugira ngo mutazajejwa gatoya mukabe mubikoze nabi. Ugahita uza ugakanda hano mu nguni. Let's go. Noneho waza ugakanda hano mu nguni, hano ngaha bagahita hano ngaha uri kubona ko barangije kuyishyiramo Habimana Gasupari. Ugahita uza ugakanda hano ngaha kuri Habimana Gasupari. Hano uramutse ukanze hano ngaha ndetse create, waba uyikereye neza nyine, waba uhise uyikereye, ariko reka wibihita ubikora none aha ngaha. Noneho wowe urahita uza hano ngaha, wenda urugero uhite ushyiraho ifoto, wenda reka nshyireho iyi ngiyi ya mashini kugira ngo wenda mbashe kuba nabereka neza. Noneho hano ngaha ugahita uza ugahita ushyiramo amazina, wenda nyine ugashyiramo amazina ushaka. Nyine ushyiramo amazina ushaka, naho ugahita ushyiramo amazina ushaka. Hano kuri Gasupari naho nyine uhita ushyiramo amazina. Noneho wangiza ugahita uza hano hasi handitse "create channel", ugahita wacreatinga. Noneho ubwo iyo uranze kwakira, tayari uba ugize channel. Ubu saa izi ngizi urabona ko channel yanjye yaje, harabura gushyiraho ibintu. Guys, ubu ngubu ikintu nsigaje kubakorera ni ukubereka uburyo ki wakauploadinga neza mu nzira zose wacamo, noneho kugira ngo ibintu byawe bize bimeze neza. Kandi guys, ngomeza mbibutse gukanda subscribe, mugafungura n'inzogera kugira ngo tujye tubana 5 kuri 5. Cawu cawu.